mu masaha ya saa mbiri n'igice za mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere nibwo inyubako ya etaji iherereye muri gare ya Musanze yafashwe n'inkongi y'umuriro igice cyo hejuru maze irashyira kongoka hangirika byinshi mu buryo bukomeye. Bamwe mu baturage twaganiriye bahagize bwa mbere baravuga ko babibonye. Ikintu nakoze mbonye umuriro uri kwaka nahise mfata bimwe biterera hano ibindi biracarimo. Ariko ntabwo nzi ukuntu byagenze nayo nkongi y'umuriro yaturutse. Twagiye kubona tubona umuriro watse ariko wakari n'ibintu byoroheje mbese bitazamo bitari garavi. Bafata kizimyamwoto ya hano ya mbere barazimya biranga. Bakoresha kabiri biranga. Kubera ko iyi nkongi yamaze igihe kirekire yatumye hangirika ibitari bike ku buryo benshi mu bakoreraga muri iyi nzu bavuze ko byabasigiye ibihombo bikomeye. Guhombaho turahombye. Twasabaga ko leta yadufasha hakabarurwa ibintu byangiritse cyane byibuza ko aricyo leta ishobora kuba yadufasha ku bantu cyane cyane abantu twakorera mu gice cyo hejuru. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru Superintendent of Police Jean Bosco Mwiseneza yavuze ko iyi nkongi y'umuriro yatewe na gaze yabaye nyirabayazana mu gukongeza iyi nzu yose hagati aho bakaba bari bagikomeje kubarura ibyangiritse ndetse n'agaciro kabyo. Mu makuru y'ibanze avuga ko impanuka ishobora ko yatewe na gaze yaturitse ariko turacyabikurikirana. Hari abahuguwe na polisi bazi kuzikoresha ariko turasaba n'abantu b'abanyarwanda bakoresha gaze kuba bakwegera polisi ikabahugura ndetse bakanakoresha bamwe mu bahuguwe kuko ikigaragara ntabwo abazi icyo yakora mu gihe gaze ituritse. Iyi nzu yafashwe n'inkongi y'umuriro muri gare ya Musanze yegeranye naho imuriwe isoko ry'ibiribwa ahahurira abantu batari bake baba bakorera mu bucuruzi ndetse n'abaza kwahahira hakiyongeraho n'urujya n'uruza rw'abantu batari bake baza gutegera imodoka muri iyi gare. Ubwo iyo nkongi yabaga ibyo byose byari byabaye bihagaritswe umwanya muto mu gihe ishami rya polisi rishinzwe guhangana n'inkongi z'umuriro ryari rihanganye no kuzimya iyo nkongi gusa nyuma ibikorwa byose byari byahagaritswe byaje gusubukurwa ubuzima burakomeza. Iyi nzu yafashwe n'inkongi y'umuriro yakoreragamo ibiro by'ibigo bitandukanye birimo RFTC Musanze, ubuyobozi bwa gare ya Musanze, Prime Insurance Company, amaresitora atandukanye ndetse n'ubundi bucuruzi. Imiryango igera kuri 25 yakorerwagamo akaba ariyo yibasiwe n'inkongi y'umuriro. Gaston Nirembere, BTN TV. N'ababyeyi barerera muri Ecole Primaire Izuba iherereye mu murenge wa Kigarama ho mu kagari ka Nyarurama mu mujyi wa Kigali bakomeje gutabaza biturutse ku miyoborere mibi y'umuyobozi w'iri shuri nk'uko basobanura iby'iyi miyoborere mibi. Iki kigo dufite umuberegiteri, beregiteri yamatwishyuza amafaranga ahoraho kandi baratubwiye ko mu bantu babashije kwishyura ariya amafaranga 17,000 batari bashyiraho ko abana bagomba kwigira ubuntu, abana bacu bazayigira kwakashizemo. Twebwe rero siko byagenze. Iyo tuyamuhereje mu ntoki nta munyemezabwishyu aduha, aduhereza agapapuro ko kutwikiza ubutaha yakongera yatwishyuza twakamuzanira akatubwira ati kuki mutagiye kuri sako kwishyuza ngo kubitsayo kandi yayatwase mu ntoki. Ibyo 17,000 ngo ni ukuvuga ngo byo byaragiye atubwiye ko ngo byarangiranye n'umwaka. Tukamaze se minisitiri ko nta kintu yigeze adutangariza, twadutangarije ko abana bagomba kwigira ubuntu tukajya twishyura ayo 975 wowe ukaba uri kubiduhindurira twarishimye mbere bimeze gute? Nese ibikoresho byo dutuma kudutuma ibikoresho byinshi amafaranga yashyira ku mufuka wiwe kubera ko n'ibikoresho noneho ubu yaratubwiye ngo ngo ibikoresho turabigura mu kigo bwa mbere yaratubwiye ngo abango babyize tamaze babyibye banyuze hehe ngo mufate icyo ko babyibye ngo ubyumva byumve ngo cyangwa mubireke ngo mumve mu maso. None ubu ari kutubwira ngo nitubigure ngo nitugure ibikoresho hanze tuze tubiguremo mu kigo. Gira ati rero mwa babyeyi mwe abana ndi kwigisha njyewe ni benshi, mwese ufite abanyeshuri bangahe? Mfite abanyeshuri 74. Abanyeshuri 74 mu ishuri rimwe azavuga bumve. Ubu ngubu ubu tuvugane gusaba 8 bakabona aka video, abana bari gukoropa hanze bari gukubura hanze mu gihe uwiwe ari kwiga afata umwarimu uzi gukurikirana abana akamujyana aho umwana we yiga akagenda bahindura bacu bagahera inyuma.
bakomeza bagaragaza imiyoborere mibi y'umuyobozi w'iri shuri ndetse bagasaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo imiyoborere mibi yishobore kuba yagera ku ndunduro. Turabimubaza ariko akadutekekesha. Ubwo yari yarafunguye n'ikibuga nani yari yarafunguye urubuga rw'ababyeyi. Ako twamubazaga ibibazo ubu yahise afunga. Nta kintu dushobora kumubaza. Atuyoboresheje igitugu nubwo dushorera n'inkoni twagiye gufata abana saa saba niho abana bataha ariko tujya kubafata iyo batararangiza kurya akadushoreza inkoni kuko aranakubwira ngo uwutayabonye ajya azana igihumbi cya buri munsi paka abicizemo pakabonye ibyo bikoresho ariko we na nyuma yaho akatwaka amafaranga icyatanu ngo cyo gukoresha ikibuga ngo abana bazajya bakina umupira ni ahantu tutiyambaje ariko arabihakana umubyeyi wese ugerageje kumuvugisha aratukangisha ngo aradufungisha ubu twaracecetse nyine twabyumyeho turasaba ko mwatuvuganira cyangwa se byaba ngombwa bakamwigisha cyangwa bakaduhindura umudiregiteri. Ni mu gihe kuri ibi bibazo bigaragazwa n'aba babyeyi ku murongo wa telefoni twavuganye n'umuyobozi w'iri shuri ariwe Mudahirwa Fulgence maze aburakira n'aya mira dusubiza agira ati babatangaje muri uri hehe mbere my friend wayaburetse remi wareka gutangaza inkuru ariko icyo nakubwira ni uko ibyo ari ibihuha nta gikoresho na kimwe cy'isuku gicururizwa hano ku ishuri mwababyeyi hari umubyeyi n'umwe waka igikoresho cy'isuku tuzabariga nimuntu mukamutangaje inkuru. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mu cyumweru gishize nibwo BTN TV yabagejejeho inkuru y'abana batagira aho baba bahisemo kwibera mu mujyi wa Mwanga mu ntara y'Amajyepfo mu gihe umunyamakuru yaganiraga n'aba bana bamugaragarizaga impamvu zigiye zitandukanye zatumye bahitamo kwibera mu buzima bwo mu muhanda. Yewe n'umubyeyi ngira bafishijwe no bwana bwa se hapfo yemfite imyaka irindwi kandi mfite 17 aze kuba mu muhanda fata ubuzima bwo kuguma mu muhanda. Impamvu ngiye naje mu muhanda ngiye mfite umubyeyi umwe ngiye rimwe ku munsi mba nabuzaga kuba ari ko kunywa n'ibiryo ariko nyine nka nk'abayobozi umudeyi nka bitanu tujya kugira ibiryo inzara iratwishe none se yewe nuko papa ari na mafite hari ibibazo byo kurwana kurwana nderande papa na mama mbayeho kunyine ko bw'imana iyo ngize icyo mbona ndarya nakibura mwihanga ntara muri porotere ndara muri rigore mu iteme ntara kuri gare gusinzira na furi gusinda cyangwa bikakwangiza no mu bwonko. Impamvu tudukurura nyine ni ukugira ngo tujye horo nyine natwe nk'abandi nyine bituma tujya horo nyine. Icyo gihe kandi aba bana bagaragazaga ko bagize amahirwe yo gusubira mu ishuri ngo barisubiramo bakanavuga ko ubuyobozi bwo muri aka karere ngo nta kintu na kimwe ngo bwigeze bubafasha mu bibazo bagiye bahura nabyo. Njyewe ikibazo mfite icy'amakovi mushaka mwamfasha nkajya mu ishuri njye narigaga ariko ibikoresho byose barabinyibiye njye ndabibura kandi impamvu njye naje mu mujyi njye nabuze ubushobozi kandi ndashaka kuzajya kwiga ndashaka kake n'amakayi n'igikapu n'inkweto yifuza gusubira ku ishuri. Ubwo twaganiraga n'umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho y'abaturage mu karere ka Muhanga bwana Mugabo Gilbert yadushubije muri aya magambo kandi reka rero bakuvugisha ubu ntabwo ndi kamfate guhantu turi. Gusa twakomeje kumugerageza ku murongo wa telefone adusubiza ko ngo iby'iki kibazo ko bakizi ariko bari kugenda bakivugutira umuti harimo ko aba bana bari kugenda babasubiza mu miryango yabo ndetse kandi hari nabo bashubije mu mashuri ngo bakomeze amasomo yabo. Uko biri kose umwana ntanda agomba kuba ari mu muryango rero itabigizemo uruhare waduhotse usanga duhuye n'imbogamizi nka ziriya z'abagenda bakongera bakagaruka ariko tugiye dukora ibikorwa byo kubacyura no kubahuza n'imiryango yabo.
Uyu muyobozi avuga ko ikibazo cy'amakimbirane mu miryango ndetse no kwirengagiza inshingano ku babyeyi barabyaye abana ari kimwe mu bikomeza gutuma muri uyu mujyi wa Muhanga hiyongeramo abana bahisemo kuba muri uyu mujyi wa Muhanga ngo gusa nk'ubuyobozi bazakomeza kurwana n'iki kibazo ngo kugeza bagikemuye burundu. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Muhanga mu majyepfo y'u Rwanda.